Mwaramutse neza. Ushobora kuba wakwibaza ati: "Se aha hantu hameze gutya, hatuwe n'abantu bangana gutya, aha hantu nahabona ikibanza, nahabona amazu se, ahantu ntihahenze?" Aha ni Kicukiro mu Kagarama neza, kuri Sport View hafi aho ngaho. Urabona ko harimo kaburimbo kabisa, ni ahantu heza cyane kandi urabona ko hatuye abantu benshi cyane. Noneho ikintu ngira nkwereke, inzu ushaka kuguha ngo uzigure n'izi. Hari inzu zo kugura, reka nze nzikwereke neza. Urabona guturuka aha ngaha muri iyi nguni ukamanuka, urabona iyi ni kadasiteri imwe, hepfo yayo murabona ko hari iyindi, iyi ni two in one, ni inzu irimo imiryango ibiri. Hepfo urabona ko hari portail, hariya hepfo hari portail. Noneho twava hariya hepfo, hano naho urabona ko hari indi portail. Iyi portail ubona hirya yayo hari iyindi, ndaje ngikwereke. Kandi urabona ko hatuye abantu benshi, ni heza kabisa, ni mu mujyi. Ya kadasiteri nakwerekaga irimo two in one, hirya yayo urabona ko hari iyindi kadasiteri nanone nziza. Iriya yo harimo ama annexe ageze muri atanu, harimo byose byose, ibyumba bibiri na salo na douche na toilette. Noneho inzu zo zifite ibyumba bine na salo na douche na toilette n'ibikoni bigiye byubakiye, n'ayo ma annexe arimo ibikoni. Ambo ngira ngo urabireba neza, iriya portail niyo yinjira ijya muri ayo ma annexe. Ni ahantu hanini cyane, hafite ubuso 1121. Urabona ni hanini, ni hagari kabisa. Ayo mazu yombi yose uragura rimwe, nubishaka uze ducemo kabiri wigurire imari nziza kabisa kuri miliyoni zawe nka 200 cyangwa 220 hafi aho, urahita utwara uruhande rumwe. Nushaka kuhagurira hose icyarimwe, hakenewemo miliyoni zigeze kuri miliyoni 470, ariko waza mukavugana mukumvikana. Ni heza, hafite view nziza, ni ahantu heza kabisa. Iyo uhagaze ahangaha uba ureba za Kanombe, ureba za Remera, ureba mu mujyi hose. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni Kicukiro centre neza. Aha kuva centre hariya ku muhanda wo hejuru uhagera ni nko muri metero zitageze muri metero 100, 100, 200 hafi aho ngaho, ugahita ukata. Harimo kaburimbo kabisa, ni heza, ni heza rwose. Nuko ntafite amafaranga, ariko ndi nkawe nahagura kabisa. Gerageza rero nawe uzagura. Inyuma urabona ko hari umuntu uri kubaka etaje. Ni ahantu heza cyane hatuwe kabisa, hameze neza cyane, ni muri site déjà. Urabona ko hatuwe pe, haratuwe, hari abantu benshi, hari amazu menshi, aho ntiwahabona n'ikibanza usibye kubona inzu zigurishwa gusa nk'izi. Reba noneho abaturanyi bahari, uhita uza wigurira hano hantu kabisa. Kandi nutinda urasanga bahatwaye, kuko mbafite abantu benshi cyane bashaka imari nk'izi ngizi. Gerageza rero nawe kabisa, niba ufite umukiriya cyangwa se niba uri umuntu ushaka kuhagura, uze wigurire ino mari kabisa. Ibyangombwa birahari byihariye, ni fresh. Ubundi twajyaga twaka amafaranga, ayo mafaranga nyababwiye nta kaburimbo yari yajyamo. Nimutuma umubosi yisubira, urabona ko haje kaburimbo, biragorana. Urabona hano kubera ko ari Kicukiro mu mujyi, biragoye cyane kugira ngo ube wahabona ikibanza munsi ya miliyoni 120. Noneho ibaze ko ahangaha nkweretse harimo ibibanza bigeze kuri bitanu, ni ibibanza bine byuzuye neza full. Noneho harashakamwo miliyoni 450 byonyine. Bibaye ari ibibanza gusa, ushobora gutanga nka miliyoni nka 800 kugira ngo ibyo bibanza ubigure. Sasa urumva hafite ubuso 1121, ariko harimo aya makadasiteri ureba. Iyi ni two in one, ubona iyi ni inzu imwe, no hepfo hari indi, ni ukuvuga ngo izi ni inzu z'imiryango ibiri. Iriya kadasiteri ubona nayo yo hirya nayo irimo muri ayo mafaranga. Noneho déjà muri iriya kadasiteri hariya harimo annexe eshanu, ama annexe atanu, buri annexe ifite icyumba na salo na douche na toilette byuzuye kabisa n'igikoni cyubakiye. Aya mazu yo noneho ni ukuvuga ngo yose uko ari atatu harimo ibyumba bine na douche na toilette n'igikoni cyubakiye, kandi ni hanini, ni hagari, urumva ni hanini cyane. Ni Kicukiro centre. Urabona hagabanyijemo kabiri, ruriya rukuta rwo hirya ureba, ni ukuvuga ngo ni urwo mu muryango umwe. Umanutse hano hariya ureba hari portail, umanutse hano hari indi gate wakwinjiriramo ijya mu wundi muryango, na ni kadasiteri nini. Noneho sasa reka nze mbereke undi muryango, indi kadasiteri, ariko ho harimo ama annexe menshi cyane. Okay, twagiye. Haratuwe, haratuwe. Reba amakadasiteri ahari, urebe amazu ahari y'abakire aha. Noneho sasa reka nkwiyerekere ya kadasiteri yindi. Dore ni iyo ngiyo, iyo ureba dore aha. Iyi ni gate ya mbere winjiriramo, hariya hari indi gate nanone. Iyi ni indi gate nanone ya kabiri winjiriramo ujya muri ya kadasiteri iyo. Hano rero iyo uhageze hari ama annexe atanu, douche na toilette, ibyumba bibiri n'igikoni cyubakiye ndetse na salo buri annexe. Inzu zo rwose ndakubwiza ukuri ni nini. Ahantu impamvu hadahenze, bahashakamo miliyoni 370, ni ukuvuga ngo. Mwaramutse neza. Ushobora kuba wakwibaza ati se aha hantu hameze gutya, hatuwe n'abantu bangana gutya, aha hantu nahabona ikibanza, nahabona amazu se, aha hantu ntihahenze? Aha ni Kicukiro mu Kagarama neza, kuri Sport View hafi aho ngaho. Urabona ko harimo kaburimbo kabisa, ni ahantu heza cyane kandi urabona ko hatuye abantu benshi cyane. Noneho ikintu ngira nkwereke, inzu ushaka kuguha ngo uzigure n'izi. Hari inzu zo kugura, reka nze nzikwereke neza. Urabona guturuka aha muri iyi nguni ukamanuka, urabona iyi ni kadasiteri imwe, hepfo yayo murabona ko hari iyindi, iyi ni 2 in 1, ni inzu irimo imiryango ibiri. Hepfo urabona ko hari portail, hariya hepfo hari portail. Noneho twava hariya hepfo, hano naho urabona ko hari indi portail. Iyi portail ubona hirya yayo hari iyindi, ndaje ngikwereke. Kandi urabona ko hatuye abantu benshi, ni heza kabisa, ni mu mujyi. Ya kadasiteri nakwerekaga irimo 2 in 1, hirya yayo urabona ko hari iyindi kadasiteri nanone nziza. Iriya yo harimo ama annexe ageze muri atanu, harimo byose byose, ibyumba bibiri na salon na douche na toilette. Noneho inzu zo zifite ibyumba bine na salon na douche na toilette n'ibikoni bigiye byubakiye, n'ayo ma annexe arimo ibikoni. Ambo ngira ngo urabireba neza, iriya portail niyo yinjira ijya muri ayo ma annexe. Ni ahantu hanini cyane, hafite ubuso 1121. Urabona ni hanini, ni hagari kabisa. Ayo mazu yombi yose uragura rimwe. Nubishaka uze ducemo kabiri, wigurire imari nziza kabisa kuri miliyoni zawe nka 200 cyangwa 220 hafi aho, urahita utwara uruhande rumwe. Nushaka kuhagurira hose icyarimwe, hakenewemo miliyoni zigeze kuri miliyoni 470, ariko waza mukavugana mukumvikana. Ni heza, hafite view nziza, ni ahantu heza kabisa. Iyo uhagaze ahangaha uba ureba za Kanombe, ureba za Remera, ureba mu mujyi hose. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni Kicukiro centre neza. Aha kuva centre hariya ku muhanda wo hejuru uhagera ni nko muri metero zitageze muri metero 100, 100, 200 hafi aho ngaho, ugahita ukata harimo kaburimbo kabisa. Ni heza, ni heza rwose. Nuko ntafite amafaranga, ariko ndi nkawe nahagura kabisa. Gerageza rero nawe uzagura inyuma. Urabona ko hari umuntu uri kubaka etaje. Ni ahantu heza cyane hatuwe kabisa, hameze neza cyane, ni muri site déjà. Urabona ko hatuwe pe, haratuwe, hari abantu benshi, hari amazu menshi. Aho ntiwahabona n'ikibanza usibye kubona inzu zigurishwa gusa nk'izi. Reba noneho abaturanyi bahari, uhita uza wigurira hano hantu kabisa. Kandi nutinda urasanga bahatwaye, kuko mbafite abantu benshi cyane bashaka imari nk'izi ngizi. Gerageza rero nawe kabisa, niba ufite umukiriya cyangwa se niba uri umuntu ushaka kuhagura, uze wigurire ino mari kabisa. Ibyangombwa birahari byihariye, ni fresh. Ubundi twajyaga twaka amafaranga, ayo mafaranga nyababwiye nta kaburimbo yari yajyamo. Nimutuma umubosi yisubira, urabona ko haje kaburimbo, biragorana. Urabona hagabanyijemo kabiri, ruriya rukuta rwo hirya ureba, ni ukuvuga ngo ni urwo mu muryango umwe. Umanutse hano hariya ureba hari portail, umanutse hano hari indi gate wakwinjiriramo ijya mu wundi muryango, na ni kadasiteri nini. Noneho sasa reka nze mbereke undi muryango, indi kadasiteri, ariko ho harimo ama annexe menshi cyane. Okay, twagiye. Haratuwe, haratuwe. Reba amakadasiteri ahari, urebe amazu ahari y'abakire aha. Noneho sasa reka nkwiyerekere ya kadasitere yindi. Dore ni iyo ngiyo, iyo ureba dore aha. Iyi ni gate ya mbere winjiriramo, hariya hari indi gate nanone. Iyi ni indi gate nanone ya kabiri winjiriramo ujya muri ya kadasitere iyo. Hano rero iyo uhageze hari ama annexe atanu, douche na toilette, ibyumba bibiri n'igikoni cyubakiye ndetse na salon. Buri annexe, inzu zo rwose ndakubwiza ukuri ni nini. Urabona hano kubera ko ari Kicukiro mu mujyi, biragoye cyane kugira ngo ube wahabona ikibanza munsi ya miliyoni 120. Noneho ibaze ko ahangaha nkweretse harimo ibibanza bigeze kuri bitanu, ni ibibanza bine byuzuye neza full. Noneho harashakamwo miliyoni 450 byonyine. Bibaye ari ibibanza gusa, ushobora gutanga nka miliyoni nka 800 kugira ngo ibyo bibanza ubigure. Sasa urumva hafite ubuso 1121, ariko harimo aya makadasiteri ureba. Iyi ni 2 in 1, ubona iyi ni inzu imwe, no hepfo hari indi. Ni ukuvuga ngo izi ni inzu z'imiryango ibiri. Iriya kadasiteri ubona nayo yo hirya nayo irimo muri ayo mafaranga. Noneho déjà muri iriya kadasitere hariya harimo annexe eshanu, ama annexe atanu, buri annexe ifite icyumba na salon na douche na toilette byuzuye kabisa n'igikoni cyubakiye. Aya mazu yo noneho ni ukuvuga ngo yose uko ari atatu harimo icyumba, ibyumba bine na douche na toilette n'igikoni cyubakiye, kandi ni hanini, ni hagari, urumva ni hanini cyane. Ni Kicukiro centre. Ahantu impamvu hadahenze bahashakamo miliyoni 370, ni ukuvuga ngo.